turaramya Imana ariko tukanahimbaza Imana tugakoresha ibitaramo hano mu isi ariko n'iby'igihe gito kubera n'ubu ngubu turimo turacunganwa n'amasaha ariko hari igihe tuzakora igitaramo cy'ubuzima bwose. Haleluya. Reka nakire umuvandimwe Yves tumwakire tumukomere amashyi Imana imugishe. Narakijijwe sikubw'imirimo naramwizeye Kristo wanjye ndamahoro Hallelujah.
kugeza ubwo nageze ahantu heza, kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane, tumye mpinduka
sinariryoshe niwe nzirata Yesu sinariryoshe niwe nzirata Yesu sinariryoshe niwe nzirata Mpamya y'ukwizina ryanjye riri ku mutima we ubwamvugira na mwanzi wamunirukana mpamya yuko mpamya y'ukwizina ryanjye riri ku mutima we ubwamvugira na mwanzi wamunyirukana Satani yanyibukije Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha cyanumbira mw'ijuru uti ndebayo ndebayo umukiza wanjye wabinkuyeho byose kera yaramwongereye nuko sinzarimbuka ndebayo umukiza wanjye wabinkuyeho byose kera yaramwongereye nuko sinzarimbuka Uwiteka umucamanza Uwiteka umucamanza ambonye w'amaraso ntancira urubanza anyita kiranu yaracunguye yaracunguye ngo mbuwe niko kunyishingira ubwata fasingipfuye jenaye suturu yaracunguye yaracunguye ngo mbuwe
singipfuye njye naye suturumwe kutagipfa mwami ntitugipfuye ugutagipfa ntitugipfuye kuko uriho natwe turiho kandi tuzabaho ntitugifite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu buri mu biganza byawe waduhinduye abawe waduhaye izina waduhinduye ubwoko tutari ubwoko ushimwe Kristo we watwunze n'Imana ushimwe Kristo we wadusubije agaciro uyu munsi twari kuba turi he uyu munsi twari kuba turi bande uyu munsi twari kuba dukora iki iyo utaza kwitanga iyo utaza gutanga ikiguzi ese mwami twari kwishyura iki amapfizi y'intama amasekurume ibyo byose byari byateshejwe agaciro kuko byarorosaga ariko we waje kumaraho iki nicyo kidutera kukuramya iki nicyo kidutera kugushyira hejuru iki nicyo kidutera kugukunda kuko wabanje kudukunda iki nicyo kidutera kugukunda kuko wabanje kudukunda mwami uyu mugoroba twaje kukubwira ko tugukunda uyu mugoroba twaje ku expressing urukundo tugufitiye twaje kukubwira kuri mwiza ibihe byose twasobanukiwe neza urukundo dukunda twasobanukiwe neza urukundo rwawe wadukunze rwasumbye kure ibyo tubonesha amaso merera imitima yose iri hano mwami yongere yumva urukundo rwawe yongere iryoherwe n'urukundo rwawe iyi niyo mpamvu idutera kugushima mwami kuko uri mwiza kandi ibihe byose uri mwiza ibihe byose uri mwiza kandi imbabazi zawe zihoraho iteka ryose uri mwiza kandi imbabazi zawe zihoraho iteka ryose uri mwiza kandi imbabazi zawe zihoraho iteka ryose uri mwiza kandi
imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Turavuga ineza yawe, turavuga kugira neza kwawe, turavuga kwizerwa kwawe, turavuga gukomera kwawe, turavuga amahoro utanga, turavuga umunezero wuzuza mu mitima, turavuga gusana utanga ku byangiritse, turavuga kwizerwa kwawe, turavuga kwizerwa kwawe. We lift your name on high. Erega mwamukwiriye ko tukuvuga, erega mwamukwiriye ko tugushyira hejuru. Amagambo yacu ni make ntabasha gusobanura kwizerwa kwawe, ariko mwami utwemerere tuzamura izina ryawe hejuru, utwemerere mwami tuzamura izina ryawe hejuru. Ijambo ryawe riravuga ngo wahawe izina risumba andi mazina yose. Twemerere iryo zina turishyire hejuru, turazamura izina ryawe hejuru y'andi mazina yose, turazamura izina ryawe hejuru y'ubushobozi bwose, turazamura izina ryawe hejuru. Hejuru y'ubukene bwacu, hejuru y'indwara zacu, hejuru y'imibabaro yacu, hejuru y'umunezero twanezerwa, hejuru y'ubukire bwose twatunga, hejuru y'abakomeye, hejuru y'abo dushyizemo ibyiringiro. Izina ryawe niryubahwe Mwami, izina ryawe niryubahwe Kristo. Nyemerera bitakugoye umuzamurira ibiganza, mubwire ngo izina ryawe turishyize hejuru ya byose, izina ryawe riri hejuru ya byose, izina ryawe riri hejuru ya byose, izina ryawe riri hejuru ya byose. Izina ryawe niryubahwe Kristo, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe niryubahwe aha hantu, izina ryawe niryubahwe. Reka akanwa kose katura izina rya Kristo, izina rya Kristo niryamamare, izina ryawe niryamamare, izina ryawe niryamamare. Amamara, wamamare, amamara, wamamare, amamara, wamamare. Amamara, amamara, wamamare, amiwe, amamara, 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 wamamare, amamara, wamamare, amamara. Nicyo cyifuzo cy'imitima yacu Mwami, nuko wamamara,
abatakuzi bakumenye, isi yose imenye ko nta wundi ari wowe gusa, wowe wahawe izina risumba andi mazina yose. Emerera umubwire icyo kiri ku mutima wawe, mubwire amagambo meza arayakunda, mubwire uko umukunda, mubwire uko umwizeye, mubwire ko ntawe usa nawe imbere yawe, bimubwire n'amagambo yawe biramuryohera. Express your love to your God, express your love to your God. Suka umutima wawe ku birenge bye, gera umusukira umutima, mubwire ko ntawe usa nawe, erega ntawe yagereranywa nawe, erega arasumba ibyo byose biguhagaze imbere, erega iyo avuze biraba, iyo ategetse birakomera, erega ijambo rye ni yego na amen, nta kibasha kumukoma mu nkokora, ntawe ujya amuvuguruza. Umwami wawe arakomeye, bimubwire bimubwire bimubwire. Akunda kubyumva bivuye mu magambo yawe, bivuye ku mutima wawe, biturutse mu ndiba y'umutima. Mubwire ko ari we mwami wawe wenyine, erega mwami nta wundi mwami mfite, nta wundi mwami uzategeka ubuzima bwanjye, nta wundi mfite ni wowe gusa. Nta wundi mfite ni wowe gusa, nta wundi mfite ni wowe gusa, nta wundi mfite ni wowe gusa, nta wundi mfite ni wowe gusa. Wamuririmbira indirimbo ituruka mu mutima wawe, wamuririmbira iyo ndirimbo iri mu mutima wawe, muririmbira indirimbo nshya. Yes, Lord, yes, Lord. You alone are worthy, you alone are worthy, you alone are holy. You deserve all the praises, you deserve all the worship, you deserve all the honor. Let all the other names fade away, but your name be lifted higher, God. Your name be lifted higher, Jesus. We exalt you, we exalt you, we exalt you, we exalt you, King of Kings. We exalt you, Lord of Lords.
Mwami wamukomera amashyi menshi cyane. Ni Imana ikwiriye icyubahiro, ni Imana ikwiriye ubwiza, ni Imana ikwiriye imbaraga. Haleluya, haleluya. Ese turacyari kumwe? Haleluya, haleluya. Twazamura n'ibiganza byacu. Haleluya, haleluya. Hari indirimbo tugiye gufatikanya twese hamwe dutanga amaturo mu rwego rwo gushyigikira uyu murimo. Murabizi ko ngaruka kwezi, so rero bidusaba izindi mbaraga kugira ngo nanone bigende neza. So waturira Imana ari gushyigikira icyo gikorwa, Imana ibaha umugisha. Hari baradushyiriraho code, hanyuma na hano waturira mu kibo kikwegereye, Imana iguha umugisha. Yes, hallelujah. Mbasabe duhaguruke ku birenge byacu, dufatikanye guhimbaza Imana, ariko kandi no mu byo yaduhaye
tubiramisha Imana nk'uko twabyize kare. Imana ibaho umugisha. Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. Turimbane. utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. atanga ubugingo bwe kugeza ku gupfa, kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi. imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. atanga ubugingo bwe kugeza ku gupfa, kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi. imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. atanga ubugingo bwe kugeza ku gupfa, kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi. Ni muri Yesu Kristo, mu mibabaro ye no mu rupfu rwiwe. Imana yungiyemo, natwe ntiyabaye ikitubaraho gukiranirwa kwacu. ni muri Yesu Kristo, mu mibabaro ye
kitubaraho gukiranirwa kwacu none hashimwe hashimwe Yesu akunze n'Imana ahimbazwe ahimbazwe Yesu niwe akunze n'Imana ashimwe niwe wakunze Imana kandi yahimbaze baze Yesu niwe wakunze Imana ashimwe Yesu akunze n'Imana ahimbazwe ahimbazwe Yesu akunze n'Imana ashimwe hashimwe Yesu niwe akunze n'Imana ahimbazwe ahimbazwe Yesu akunze n'Imana ahimbazwe Yesu akunze n'Imana hashimwe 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 Yesu akunze n'Imana ahimbazwe Yesu ahimbazwe Yesu akunze n'Imana. Hallelujah. haleluya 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 reka tumuzamurire Yesu ibiganza byacu niwe watwunze n'Imana haleluya Hallelujah. ongera cyane haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. haleluya yabanesheje haleluya abo watsindishirije haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. amen Amen. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama,
mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Hakuna wa kufanana na Yesu, Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa na Mesi, hakuna wa kufanana, hakuna wa kulinganishwa na Bwana, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na Jehova, hakuna wa kufanana naye, Nanume wangererangwa na Yesu, hakuna wa kufanana, Naudhi wangererangwa na Mesia, Daudi watererangwa nawe, Naudhi wangererangwa nawe, Daudi watererangwa nawe, naweza naweza, Bwana Yesu Bwana anaweza, Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye, anaweza yote, anaweza, Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye, anaweza yote, Bwana Yesu Bwana Yesu anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye, anaweza yote, anaweza, Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana na Yesu. kufanana naye. Tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe turabanesha. Tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe kanura imbaraga abagushaka, uri kwizigiro cy'abakwizera, kanura imbaraga uri kwizigiro cy'abakwizera. Ni wowe buturo bw'imitima yacu, ni wowe mashimwe y'abakuvuga, tugufite mwami, tugufite iyo tugendana nawe, tugufite mwami turakomeye, iyo tugendana nawe. Hallelujah, hallelujah. Hari abantu banezerewe guhimbaza Imana ngo tuzamure ibiganza. Yes. No,
mpagaritse kugira ngo nsabe abantu bari kubyinira inyuma muze hano. Intebe nizibabangamira muzikureho, na protokole nyinshi ihari. Uyu munsi twashyizeho protokole zidufasha kwicara, ariko nta zindi protokole zindi zihari. Yego? Hanyuma mukore mureba hano, sibyo? Turebane. Kandi muhimbaze mubikorana umutima wo gukunda Imana. Haleluya. Haleluya. Nibitaba kubikorana umutima uhimbaza Imana cyangwa uramya Imana, muraba murimo murakora siporo. Haleluya. Haleluya. Baza mugenzi wawe ngo uriteguye guhimbaza Imana. Iyo tugendana nawe turabane, tugufite mwami, tugufite mwami, turabane. Iyo tugendana nawe turabane, tugufite mwami, turakomeye. Iyo tugendana nawe turabane, tugufite mwami, turakomeye. Iyo tugendana nawe turabane, ndakwamamaza, ndakwamamaza, ndakwamamaza Yesu, ndakwamamaza, uhimbazwe, ndakwamamaza, ndakwamamaza, ndakwamamaza Yesu, ndakwamamaza, uhimbazwe, urakomeye, urakomeye, urakomeye Yesu, urakomeye, uhimbazwe, waramamaye, waramamaye, waramamaye Yesu, waramamaye, uhimbazwe, ndakwamamaza, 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 ndakwamamaza Yesu, ndakwamamaza, uhimbazwe. Yafashe imigisha yose, imigisha yo mu Bumana, iyibira muri Yesu iramuha. Yafashe imigisha yose, yafashe imigisha yose, imigisha yo mu Bumana, iyibumbira muri Yesu iramuduha. yafashe imigisha yose, yafashe imigisha yose, imigisha yo mu Bumana, iyibumbira muri Yesu iramuduha. yafashe amahoro yose, yafashe amahoro yose, amahoro yo mu Bumana, iyabumbira muri Yesu iramuduha. yafashe imbaraga zose, yafashe imbaraga zose, imbaraga zo mu Bumana, izibumbira muri Yesu iramuduha. ngaya amahoro, ngaya amahoro, dore ibyishimo n'ubuntu bugeretse ku bundi. ngaya amahoro,
ibyishimo n'ubuntu bugeretse ku bundi uhoraho ni wowe Mana ni wowe byose bihanga amaso uhoraho ni wowe Mana ni wowe byose bihanga amaso watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro uhoraho ni wowe Mana uhoraho ni wowe Mana ni wowe byose ni wowe byose bihaza amaso uhoraho ni wowe Mana uhoraho ni wowe Mana ni wowe byose ni wowe byose bihaza amaso watubereye watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro urubuhungiro bw'imitima urubuhungiro bw'imitima yacu ni wowe nkingi twegamiye urubuhungiro bw'imitima yacu ni wowe nkingi twegamiye watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro ni wowe ushyigikira izi ntambwe zacu ni wowe ushyigikira izi ntambwe zacu urazizigamye kandi ni wowe wenyine shingiro ubuzima y'ubuzima ni wowe ushyigikira izi ntambwe zacu urazizigamye kandi ni wowe wenyine shingiro vuga amajwi yabo ni wowe ushyigikira ni wowe kandi cyane ni wowe ushyigikira izi ntambwe zacu urazizigamye kandi ni wowe wenyine shingiro watubereye ibyiringiro ubuzima bwacu bwa buri munsi watubereye ibyiringiro iyo turyamye dusinziriye watubereye ibyiringiro twicaye watubereye ibyiringiro tugenda mu mihanda watubereye ibyiringiro ibibazo bitugose watubereye ibyiringiro tugenda tutabona inzira watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro cyane watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro kandi watubereye ibyiringiro zakwamamaza Yesu zakwamamaza guhimba
nguhimbaze nzakwamamaza Zakwamamaza, zakwamamaza, Yesu, zakwamamaza, uhimbaze, urakomeye urakomeye, urakomeye, Yesu, urakomeye, uhimbaze, urakomeye urakomeye, ese arakomeye mu buzima bwawe urakomeye, twamusimbukira rimwe tukamubwira ngo urakomeye uhimbazwe, urakomeye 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 Yesu urakomeye uhimbazwe urakomeye urakomeye Yesu urakomeye ongera gukomera amashyi menshi. haleluya haleluya haleluya. Wow, Imana ibaho umugisha. Ndizera nashidikanye ko niba twabikoranye umutima ukunda Imana koko Imana yanezerewe. Haleluya. Ndashaka dusoze gutya, tugiye kwakira umuntu uri hano ufite ishimwe ry'ibintu Imana yakoze mu buzima bwe. Turi hano, yego turi hano, cyangwa se yarabikoze igihe twari hano muri spirit of worship. Utambuke uzi imbere ushima Imana, noneho bya bindi biberaho twebwe tutareba byongere bihamye ko Imana iriho. Haleluya haleluya. Yes, ababishoboye bakwicara. Wow, bamumere mikrofone. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Reka nsaba umutware wanjye yegere hino dushima Imana. Ikintu nshimye Imana ni ibyo Imana ikoreye hano. Muri uku kuramya no guhimbaza, nshimye Imana cyane ko Imana yongeye kubohora umwuka wanjye. Ndibuka nari narabyaye none akajya ambwira ngo njye nonse umwana mvuga mu ndimi. Nari narabatijwe umwuka wera, ariko igihe cyo kutwita no kubyaramera nk'umuntu umwuka wanjye umeze nkaho uryamye sinziriye. Akajya ambwira ngo njye nonse umwana mvuga mu ndimi. Nkashaka kumubwira ngo narazibagiwe. Ariko ikintu nshimye Imana none ahangaha umwuka wera yongeye kuza kuri njyewe. Ndanezerewe cyane, nakomeje kumva kwa kundi najyaga nsenga nkategereza ko indimi zongera kuza ku rurimi rwanjye nkazibura, ariko nshimye Imana ko zongeye kugaruka. Uko nsenga nkumva umwuka wongeye kugaruka ku buzima bwanjye. Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kugushyigikira. Yes, Imana ishimwe. Yes, reka twakire n'undi. Wow, murumva Imana itari mu kazi. Hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Sinzi kuririmba ntago ngijwe ryiza, ariko nifuza ko mwamfasha gutera kaga icyo gitero cyo mu ndirimbo yo gushima Imana vuga ahinduriye mibabaro ngwanezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ejo ku munsi w'ejo ubusanzwe ntago nteranira hano, ariko kubera mbakunda ejo naje kwifatanya namwe abari bahari mu masengesho y'umunsi yo kwiyiriza. Nabyutse numva mfite imbaraga nshya z'umubiri, numva nayo bashe kwiriza umunsi. Naraje turasenga,
amasengesho yo kongera saa 10 n'igice bigeze saa 9 n'iminota mikeya numva kwihangana biranze, nkumva ku buryo nageze hanze neza igare ngo ngeze mu rugo nkumva nshaka nko guhanuka ngwe hasi. Ngeze mu rugo mu ijoro ry'ejo umutwara avuye ku kazi azabaye cyane, hari ikibazo cyabaye ku kazi kabo, kontra yari yarangiye. Noneho abandi ejo basinya kontra, we agira ikibazo cy'uko bamubwira ngo nta gusinya. Mu by'ukuri nabwiye Imana ati Imana fasha, nagiye kugusenga n'imbaraga zo kubyakira, ni wowe ugena byose, akazi yakagiyemo si kubw'imbaraga ze, hari benshi bari bagakeneye ariko warakamuhaye. Ndasenga Imana ndayibwira ngo aya marira ndi kurira ndabizi neza ko wayampoza. Ngiye nizera Imana ndayikunda cyane. Umwaka ushize nibwo yankoreye ubukwe kuri 31 z'ukwa 12. Hari abakobwa benshi beza bafite amafaranga bategereje abagabo, ariko ndashimana ko Imana yampaye umugabo mwiza. Imana nyifitiye icyizere, ndayikunda nayo irabizi. Nabwiye Imana ndayibwira Imana nijoro mfite gahunda yo kujya gusenga mu gitaramo nimugoroba saa 11, unyambika imbaraga mbashe kujyayo. Nazanye abana mu kazi wanjye nkunda cyane bamfasha gusenga, nagira ngo batambuke baze hano imbere bamfashe gushima Imana. Bari kuza mu kanya narindi gusenga ibura mu kazi wanjye, nabwiye icyari kimbabaje, numva umutima wanjye uremerewe, ndambwira nti bese tugiye gusenga, fasha duhe Imana icyifuzo tuyisabe kandi tuyizere. Mu kanya umugabo arampamagara ambwira ati ngeze hano kuri arete ngwino dutahe. Tugeze hanze mbabazwa nuko ntashye tudasoje, hahise akanya aratubwira ngo maze gusinya kontra. Ngewe nyine ndanezeye kurya mutabyumva, ndamubwiye nti rero Imana yadusubije, ngaho utaujye kuryama naye ndasigara mu nzu y'Imana. Haleluya! Nukuri Imana irakoze cyane, biranejeje buryo numva hari ikintu bikurenga buri cyo ukora, ariko Imana ishimwe. Amena. Dushimye Imana nukuri twagire duhaye icyifuzo ko turi aha turi batatu. Hari nukuri dushimye Imana ko yatwumvise, tuhaye icyubahiro. Imana ishimwe. Reka twongere dukomere Imana amashyi menshi cyane. Okay. Murumva Imana itari mu kazi? Haleluya. Egera hano hafi. Mbere na mbere nge ndi umushyashya hano, ariko mbahaye intashyo y'abaho yitore nasengagamo Royal Family mu muryango w'abatambyi. Barambwiye ngo umunsi aho nzagera itorero nzageramo ngasengeramo bwa mbere narishimye, nzariho intashyo mbabwira ati barabasuhuza mu izina rya Yesu. Nanjye nemeye guterana namwe kuko narahabonye numva ndahishimiye. Narabonye nasarabaririje numva Royal Family nayihari muri quartier yanuyemo, ndavuga reka neranire hano. Ako nshimye Imana kuko nabonye urusengero rumbereye kandi nanjye nishimiye. Narindimo ndugusenga, Imana yaravuze ngo Imana yaravuze ngo nuzajye kuvuga ikintu hanuriwe bwa mbere, uzamanza ugisengere, nikikubwira inshuro ebyiri ukomeze usenge. Ku cyumweru nateraniye hano, numva umutima urimo urambwira ngo hano hantu hakeneye amasengesho cyane. Mu kanya nabwo nasengaga, twari turimo duhimbaza, hari uriya mukozi w'Imana niwe wari uri ukubwiriza ari ukuririmba. Numva urongera ambwiye ngo hano hantu twasenze cyane, kuko ndumva hari Imana igiye gukora ibitangaza hano hantu.
ariko mana mbishimiye Imana cyane, mujye mukomeza mushyiremo imbaraga, murakoze. Royal Family barabasuhuza, mwakire ntashyo. Yes, habaye hari uwundi nawe ushaka gushima Imana tutaniganya ijambo. Yes, karibu ihute. Minota twayirengeje cyane ariko nta kibazo. Yes. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Ndashima Imana ko ari umukozi w'umuhanga. Nongeye kwishima cyane. Amazina yanjye nitwa Mwami Pacifique. Ndashima Imana ko ari umukozi w'umuhanga. Ndashima Imana ko ari igikora ibitangaza nyine abantu batategeze kwikora. Ye cyambere yashima Imana cyane, nkunda Imana cyane ku buryo mutabyumva. Nuzajya ubona ndimo gusimbuka nsimbukira Imana, nibikaje bigutungura ahubwo umva se imutipe ko cyasimbukira Imana, nuko Imana gikunda cyane. Haleluya. Ndashima Imana ko ari umukozi w'umuhanga. Reka nimba kamwe kabisa gatoya cyane. Amashimwe na yawe, icyubahiro ni cyawe, gukomera nukwawe na usanga nawe. Amashimwe na yawe, icyubahiro ni cyawe, gukomera nukwawe na usanga nawe. Akoze cyane. Okay. Haleluya. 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 Imana ishimwe ko mu ijuru tuzatarama tutari butahe. Yesu ashimwe. Ngiye Samu ntabwo nje gushima Imana, nje gusaba indirimbo. Kandi arayizi. Uyizi indirimbo nje gusaba? Arayizi. Impamvu nyisabye nuko ndayikunda kandi iraza gushimangira ibyo mbabwiye ko tuzatarama. Kandi nagira ngo pastor nawe aze kumvaho ku majwi y'aba bantu. Aje nonaha bamaze kwicara n'ukuri ndabizi murananiwe. Ariko mwihangane ni indirimbo imwe gusa kugira ngo na pastor ajye muri iyo mundu, hanyuma araza no kubasabira umugisha. Imana iduhana umugisha. Indirimbo turayiririmba mukanya, reka abashima banze bashime tuze kuyisorezaho pastor itadusabira umugisha. Yes. Haleluya. Nanjye nitwa Uwamahoro Claudette, nishimye cyane pe. Mageze hano uyu mukobwa n'uwanjye nubwo ndi mutoya, muri kubona ndi mutoya ariko uyu mukobwa n'uwanjye. Nyine nyitangira umwana yari afite ubwoba, nyine bacuranga akagira ubwoba tukajya hanze, ariko nyine mu kanya tu aremeye araceceka, ndabyina ndishimye cyane. Umva ndishimye kuko mama nago yajyaga aterana nimugoroba, nawe yemeye kuza. Imana icyubahiro n'ukuri ko Imana twishimye. Hari undi twaba dusimbutse tugane ku musozo. Okay, reka baririmbyi bongere bagaruke dufatikanye niba nta wundi. Yes, turashima Imana ko Imana iri mu kazi, sibyo? Kandi ni ikigaragaza ko Imana iri kumwe natwe. N'ibindi byinshi tuzagenda tubibonesha amaso yacu, sibyo? Ndabyibuka kare ndimo ndaza nza hano, naje mbwira Imana, rero Mana kuba uri kumwe nanjye ntabwo mbishidikanya kuko ndabizi neza, ariko ndashaka kubona hari ibindi bintu bishya biba mu isi y'umwuka. Icya mbere nasabye niryo shimwe rya mbere numvishe ngeze hano, ndashaka ko abantu babatizwa mu mwuka wera bakavuga mu ndimi. None byabaye. Haleluya. Ikindi ndavuga ndashaka ko abantu babohoka, abantu bakabona imbaraga zawe, bakabona kuri Imana ikora. Amen.
already na kontra batangiye kuzisinya. Amen. So iri ni itangiriro ariko biracyari ko biraza, sibyo? Biri ko biraza. So ndashima Imana rero ko iri kumwe natwe kandi no ku mirimo n'ibitangaza irimo irakora mu buzima bwanyu. Haleluya. Reka nanjye nshimira Imana basi bari gutunganya note. Ndashimira Imana yanyemereye kugera hano. Ndashimira Imana guhagarara hano muri presence y'umukozi w'Imana. Mushobora kuba mutajya mumenya agaciro ke cyane, ariko twe tutaba hano turabibona. Abantu babona kuri social media, abantu bamuzi, n'umukozi w'Imana twubaha kandi twemera umurimo w'Imana akora. Mu bintu nkunda kandi nubaha umuntu uhirimbanira cyangwa uharanira ko abantu bakizwa bakamenya Kristo kurushaho. Nabibonye muri uyu mugabo w'Imana. Munyemerere basi dukomere Imana amashyi ku buzima. Turabubashye cyane. Imana ibahe umugisha. Tuzaririmba n'indirimbo umwana w'intama wanesheje. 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 Tuzazamura ibendera umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera umwana w'intama wanesheje. Begihuriro n'abera bose bavuye mw'isi, banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. Begihuriro n'abera bose bavuye mw'isi, banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. Begihuriro n'abera bose bavuye mw'isi, banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. Tuzazamura ibendera umwana w'intama wanesheje. Tuzazamura ibendera umwana w'intama wanesheje. Mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru. Mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru. Mbega ibyishimo n'umunezero tuzagira mu ijuru. Tuzazamura
tuzazamura ibendera hano umwana w'intama tuzazamura ibendera hano umwana w'intama wanesheje. Wow. So reka dukomere Imana yacu amashyi menshi kuri uyu munsi.